Impumyi yambara imyenda itabona. Burya yajya ku buriri cyangwa ku ntebe ikambara umwenda iwuhindurije, ntizi niba ari umweru, ntizi niba ari umukara, ntizi niba ari umutuku, ntiza niba usa nabi, ntizi uko umeze. Yashyira akaboko aha kagashyira mu ijosi kuko ntabyizi, ntiyibona. Yawuhinduriza ntabyibona, ariko iyo iri mu bandi yicaye ibizi ko yambaye neza kurusha abandi. Ibona ikimenyetso cyayo. Siko bose kibajyaho, kijya kwahumutse. Haleluya. Kijya kuri bake, iki kimenyetso kijya kuri bake. Muribuka muri Yosuwa 2 ko abahungu babiri Yosuwa yatumye gutata Yeriko, aro bashyize ikimenyetso kwa Rahabu, bakagendana ikimenyetso, bagera kwa Rahabu. Rahabu ati mwa bagabo mwe ko nabarebye, nubwo nge ndi indaya nkabitegereza, ariko nkabona Imana ibarimo. Unyumvire nawe, nkabona Imana ibarimo, nkamenya tobe. Kandi ni umutobe ucurika inzoka y'abarokore. Kandi uzi ko utanywa inzoga, ugasanga uwo mutobe urimo inzoga. Nuhumuka uzamenya ibyugi ibyo ari byo, umenye n'ibyongo ibyo ari byo. Nuhumuka uzamenya aho ugenda hariho, umenye naho uba hariho. Birabaje, biragoye kuba muri karitsiye utazi amakuru yaho. Birabaje, biragoye kubyara abana gatatu udafite amakuru y'abana wabyaye. Biragoye, birabaje kugira ngo usengere ahantu mu itorero utazi amakuru yaryo, ariko iyo uhumutse umenya amakuru. Zirajyanira imwe nahabwa icyubahiro. Iyo uhumutse umenya iki? Amakuru. Umva kuntu Yosuwa yabwiwe, yaravuze ngo nje none ahangaha kubera ingabo z'Uwiteka Imana. Iyi mpumyi iramubwira ngo Yesu mwigisha, mbabarira, ndashaka guhumuka. Kuki Yesu agiye guhumura iyi mpumyi ayibajije? Ko ateyeho amafaranga. Uzi impamvu? Yesu ibyo akoze arabizi. Icyitonderwa, aramutse ayihaye amafaranga ntabwo yayarya, abandi bayarya uko ntiyareba. Kuki Yesu atamuhaye imyenda yo kwambara? Uzi impamvu? Aramutse amuhaye imyenda yo kwambara abandi bayambara uko. Soma ibice 5, hanyuma turasoma umurongo wa 13. Bibiliya iravuze ngo nuko Yosuwa yegereye Yeriko, yubura amaso abona umuntu uhagaze amwerekeye afite inkota mu ntoki. Yosuwa aramwegera aramubaza ati mbese uri uwo mu bacu cyangwa uwo mu babisha bacu? Aramusubiza ati oya, ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Reka dusimbuke dusome mu gitabo Ubutumwa Bwiza bwa Yesu, umwanditsi ni Mariko. Hanyuma turasoma ibice 10, turasoma umurongo wa 46. Bibiliya iravuze ngo nuko bageze i Yeriko, akiva i Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi, asanga umwana wa Timayi witwaga Baritolomayi, umusezi w'impumyi, yicaye iruhande rw'inzira. Yubuye yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari we uje, ahera ko arataka cyane ati Yesu mwene Dawidi, mbabarira. Abantu benshi baramucyaha ngo ahore, ariko arushaho gutaka ati mwene Dawidi, mbabarira. Yesu arahagarara arababwira ati nimumuhamagare. Barabahamagara impumyi, barayibwira bati humura, haguruka, araguhamagara. Nayo ita umwenda wayo irabaduka yegera Yesu. Yesu arayibaza ati urashaka ko nkugirira ne? Iyo mpumyi irasubiza iti mwigisha, ndashaka guhumuka. Amen. Twakeneza ijambo ry'Imana. Yango tuganire ku ijambo rivuga ngo guhumuka. Bibiliya ivuze iyi mpumyi yitwaga Baritolomayi. Bibiliya igaragaza ko yahoraga isabiriza kandi yabaga i Yeriko.
hanyuma Bibiliya igaragaje ko Yesu nawe yatambutse arimo ava i Yeriko ari kumwe n'abigishwa be ndetse n'abantu benshi. Ahageze ahasanga iyi mpumyi amaze kuyihasanga, iyi mpumyi yari izi ko ari impumyi byiyiziho n'abantu babiyiziho, hanyuma ko ari impumyi. Ariko intego iyi mpumyi yari ifite n'imwe, ni uko yifuzaga guhumuka ikeneye uyihumura. Hanyuma rero gahunda ni uguhumuka, hahumuka wari uhumye. Bibiliya igaragaza ko nta wundi muntu ubasha guhumura uhumye uretse Yesu. Bibiliya ivuze ko Yesu yavaga i Yeriko. Yeriko Bibiliya ihavuga ibintu bikomeye, kuko Yeriko habaga ibintu bigira muri bitatu. Yeriko habaga umugabo bitaga Zakayo, yari mugufiya. Yeriko haba umwuka w'ubukuri. Umwuka w'ubukuri akaba ari mugufiya mu mwuka, hanyuma akaba yakubwira iminsi amaze cyangwa imyaka amaze mu itorero, ariko ibyo avuga nuko n'imyaka amaze mu bidahoye. Umwuka w'ubukuri. Cya kabiri, Yeriko haba umwuka w'ubusambanyi, kuko niho Rahabu yari atuye. Hanyuma icya gatatu, Yeriko umwuka w'uburiganya. Ndibutse ko Zakayo yari umuriganya, ariganya iby'abandi. Kugira ngo utambuke Yeriko nuko uba uhumutse ureba. Hanyuma Bibiliya ivuga ko Yesu yatambutse ari mu nzira ava i Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi, asanga uyu mwana bitaga Baritolomayo, yari impumyi abyiyiziho, hanyuma ari gusabiriza. Bibiliya igaragaza ko iyi mpumyi yumvishe ko ari Yesu w'i Nazareti utambutse, arangije arataka, aravuga ngo, Yesu mwene Dawidi mbabarira. Abantu baramucyaha, baravuga ngo nahore, baramucecekesha, ariko uyu mwana arushaho gutaka, ntiyigeze ahora. Twakibaza ngo mbese ko iyi mpumyi yari ihumye itarizi Yesu, hanyuma yabwiwe n'iki ko ari Yesu mwene Dawidi utambutse? Reka mbibutse neza ko nubwo turaha, imirimo Yesu yakoze n'igaragaza uwo ari we. Nk'uko yari yicaye ku iri rembo, k'uyu muhanda, kw'iyi nzira, azi amakuru n'amateka ko Yesu ahumura impumyi, ko Yesu ari ufite ubushobozi bukora ibitangaza, ko Yesu ari ujya uhaza abantu, Yesu ari uzura abantu, Yesu ari ujya ukiza indwara, abizi neza ko Yesu ari we ujya ubikora. Hanyuma yumvishe ko ari we utambutse, yibuka amateka amuziho nubwo atamureba, ariko azi amateka kuri Yesu. Mbibutse ko natwe turi aha ngaha tuzi amateka menshi n'imirimo Yesu yakoze, nubwo tutamuresha amaso ku maso, ariko ibyo yakoze turabizi. Yesu ashimwe. Rero hari ibintu bigira muri bitatu biranga impumyi. Kugira ngo dukomeze, icya mbere kiranga impumyi irangwa n'iki? Impumyi irangwa no kutabona iteka ryose irakabakaba. Kandi mwibutse neza ko iyi mpumyi n'ibikabakaba yakora mu mahwa, yakora mu byayigirira nabi, kuko ntabwo ibireba. Ariko mwibutse ko ibi bintu byo inzoka yabona iyi mpumyi ko igiye kuyikoraho, ariko ntabwo iyi mpumyi iyireba. Reka mbibutse neza ko nubwo umuntu hari igihe aba ahumye atabona, imurwanya bihaye n'imuhiga bihari ari byinshi, ariko Imana igenda imusimbutse, kuko Imana ibizi impamvu. Si uko bidahari, si nuko bitazaza, ariko Imana igenda ibimusimbutse. Kuki ibimusimbutse? Ni uko uyu muntu atabizi. Hanyuma icya kabiri kiranga impumyi, icya mbere ni uko impumyi itabona ikabakaba. Icya kabiri kiranga impumyi, hanyuma iyi mpumyi nubwo ari impumyi irya ibyo itareba. Yumvisha amaboko kandi ikumvisha n'umunwa. Irafata, yafata avoka, yafata umutsima waraye, yafata ibiryo wenda bimaze iminsi, ntimenya ko bimaze iminsi, ahubwo yo yumvisha umunwa ikumva ko biryoshye. Iyo yumvishe ko bibishye ari bibi byangiritse nibwo icira, ariko byageze mu kanwa. Kandi nkwibutse neza ko iyo byageze mu kanwa, burya ibyinshi biba byamaze kumanuka mu nda, kuko ibisigara ku rurimi nibyo bimanuka bikangiriza mu nda. Mu yandi magambo, iyi mpumyi ibasha kurya ibyo itareba kandi byayigirira nabi. Bivuze iki rero?
n'umugenzi mu rugendo umaze kuba ari impumyi iteka ryose ntabwo arobanura indyo, ibintu byose arya ibyo atareba, arya ibyo atazi. Niho usanga ubu hari amasengesho twebwe dusenga, abarokore basenga, hanyuma ariko umuntu uri maso umaze guhumuka atasenga. Ni irihe? Amasengesho menshi dusenga nabwira Imana ngo Mana twicira abanzi. Nta muntu ureba, nta muntu ufite network neza ubona hari kugana wasenga iryo sengesho. Impamvu ya mbere, nta muntu ugira umwanzi, umwanzi we ni Satani. Biriya avuga ngo murwanye Satani nawe azabahunga, mwegera Imana nayo izabegera. Hanyuma umwanzi dufite twebwe abizera ni Satani. Ku mpamvu ya mbere, Dawidi yandika Zaburi 96:17 yaravuze ngo Uwiteka unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bose bakirebe, bamenye ko Uwiteka Imana ntabaye kandi kamara umubabaro. Mu yandi magambo, ntabwo twebwe dusenga isengero ribwira Imana ngo Imana niyica abanzi, ko nkwibutse neza ko twita abanzi niba Imana ifite mu nyungu cyane kurusha abandi mu rugendo. Muyihe? Kuko twita ko ari umurozi cyangwa umugome, uyu muntu ni Imana ikoresha mu rugendo kugira ngo yegereze umuntu w'Imana ku Mana yateshutse inzira. Umva kuntu yanditse igitabo cy'abacamanza, Yosuwa abacamanza igice cya mbere, yaravuze ngo nzirukana amahanga amwe namwe ari imbere yanyu ruto ruto, ariko sigaza andi moko azabanyegereza imbere yanjye atuma musenga. Mu yandi magambo, aba twita twega abanzi mu rugendo ni abakozi Imana ihamagara kugira ngo bazane umuntu ku Mana, kuko na Satani ni ikiremwa cy'Imana ariko cyegereza umuntu ku Mana. Urugero, iyo umuntu acitse intege ibyo byo gusenga bimaze kugabanuka, hanyuma nibwo arwana urugamba rw'abisi, nibwo ahura n'abarozi, nibwo ahura n'abanzi. Iyo yarozwe cyangwa akabagira urugamba yoherezwa rw'amagambo, nibwo aza kwegera Imana ngo Mana ndagira ngo ndengere nkure mwize ntambara. Iyo asenze Imana iranezerwa, iyo adasenze Imana ntiyishima. Uko ari kwegera Imana cyane bituma agenda Imana irushaho kumwegera. Niyo mpamvu Dawidi n'Imana ntiyakora ikosa ngo imubanishe mu gihugu Sawuli ari sebukwe atamuhiga. Agomba guhigwa na Sawuli ari sebukwe, ufiteho uburenganzira kandi mufiteho uburyo bushoboka bwose. Amufite umukobwa ni sebukwe, ni umwami. Dawidi ni umukwe w'umwami, none ari guhigwa na sebukwe akamugira iki akamaro. Imana izakora iki? Ntabwo izamutanga, ahubwo izamurindira aho umwanzi ageze gute amuhigira. Kuko Imana ihamurindiye ntimutange. Impamvu ni imwe, iya mbere ni uko inyungu z'Imana ziri muri Dawidi. Ejo hazaza Imana izagaragaza amaboko y'Imana kuri Dawidi. Sawuli amenye neza ko Imana ya Dawidi ari imurinde. Yagiye cyaravuga ngo ndabizi neza ko nubwo muhiga ntazamushobora, nubwo murwanya sinzamushobora, icyambere azaba umwami w'Abisiraheli. Turabizi ko azaba umwami, yaramuzi neza, abizi neza, ariko mu kumuhagurukira kumurwanya biri umugambi w'Imana, ariko ntabwo ari umugambi w'umwanzi. Niyo mpamvu twebwe urugamba rwinshi turwana, kuko avuga ntibyoroshye, urugamba rwinshi turwana turusurikira ku mwanzi kandi biri mu kiganza cy'Imana. Urugero, Imigani 16:3 haravuga ngo abantu batera inzuzi ariko byose bitekwa n'Uwiteka Imana. Bivuze ngo mu kiganza cy'Imana, Imana itabumbuye ikiganza ngo igutange, n'umwanzi ntawe yagukura. Ariko Imana yakibumbuye ikagutanga, hanyuma nta kukubona biroroshye. Birivuze ngo iki rero? Iyi mpumyi ihumye, ikiranga impumyi ihumye irya indyo itareba. Kuko usanga mu rugendo abenshi bagendamo amasengesho y'abasenga menshi, n'amasengesho yica abanzi, n'amasengesho ahirika, amenagura, acanyagura, kandi nkwibutse ko yita umwanzi n'uwo mukozi Imana iri guterenenga ejo hazaza. Ndabaho urugero, Shimeyi atuka Dawidi, Abishayi yabwiye Dawidi ati twicuriye mwanzi uri kugutuka. Dawidi ati hoya mwimukoraho, ntabwo ari umwanzi wanjye, Imana yemeye kuntanga kugira ngo antuke. Urwa kabiri, Dawidi ageze mu kibaya asanga ahantu Sawuli aryamye yasinziriye n'abasirikare,
hanyuma asanga ku musego hari icumu rye, hari n'urunywero rw'umwami. Abisha aravuga ngo Dawidi mwene data, Imana yavuze ko izaguha umwanzi, none ica umwanzi ukomeze urugendo. Dawidi abwira Imana ngo ntabwo Sawuli ari umwanzi wanjye, ahubwo ntabwo nakora ikosa ngo ndambure ikiganza ku muntu Imana imbikije amavuta, ko si umwanzi yimitswe n'Imana. Ntabwo urugamba njye ndi kurwana njye mbona mw'umwanzi, ko ndi kubona urugamba ndi kurwana ni intambara y'Imana nanjye, kuko niki ishaka iragira ngo incishe mu bikomeye, ejo hazaza izangire uwo ishaka kombaho. Mu kintu cya mbere kigoye ni ugutinya ibyo umuntu ari gucamo, kandi ibyo Imana ishaka kugira ngo agire gute anyuremo. Kubera iki? Imana imushaka mwo ashaka ko azabaho ejo hazaza. Noneho iyo umuntu ahumye ntago abireba. Imana iduhumura amaso. Icya gatatu kiranga impumyi, icya gatatu kiranga impumyi, numva akantu katarumvikana neza. Iyo umuntu ahumye arya indyo atareba, n'amasengesho asenga nabi, yewe n'ubuhanuzi yakira abwakira nabi. Kuko ndakeka ubu ntabwo waba ubwiye gatatu cyangwa gatanu umuntu azavuga ngo Imana iravuze ngo urugo urimo si urwawe, hanyuma nawe rwakire uri umuntu ureba ubona. Wakibaza se nerekanwe Imana yagiye ntera igikumwe yagiye kuzana amazi, nsezerana Imana idahari, mbyara rimwe Imana yagiye, mbyaye gatatu kane gatanu ubu nigibonye ko urugatari urwanjye. Kubera ko hari igihe umuntu agira mu gihe cy'agacicwa burindi umwanzi akamufatiranisamo, hanyuma akamuhumirizamo, ibintu byose n'indyo yose ije ikaza ari indyo y'ubuhumyi. Ubu 98% amasezerano menshi abarokore bafite ni amasengesho yaje mw'uwo mwuka uko abantu bahumye batabasha kureba neza ejo hazaza habo. Icya gatatu kindi kiranga impumyi yamaze guhuma, impumyi ihumye, hanyuma tusanze irya ibyitareba. Hanyuma ikindi kiranga impumyi yambara imyenda itabona. Burya yajya ku buriri cyangwa ku ntebe ikambara umwenda iwuhindurije, ntizi niba ari umweru, ntizi niba ari umukara, ntizi niba ari umutuku, ntiza niba usa nabi, ntizi uko umeze. Yashyira akaboko aha kagashyira mu ijosi kuko ntabyizi ntibona, yawuhinduriza ntabyibona, ariko iyo iri mu bandi yicaye ibizi ko yambaye neza kurusha abandi, kurusha abandi. Reka mbabwire akantu karyoshye rero. Ibintu by'imyambarire y'imyenda iri hanze aha n'impamvu ntimuzabitindeho cyane, kuko ntabwo umuntu yagura umwenda umuhenze ngo ajye kuwucisha awugire nk'uw'umwana, areba neza azi neza uwo ari we. Mu kintu umuntu uhumye utabona yambura umwenda atabona, kuko ntabwo wawuzi. Kuko ntabwo najya muri garde-robe yanjye mfatemo ipantaro y'umwuzukuru nzi ko ari iye ngo nyambare, ariko nkwibutse ko ntabizi nayambara nzi ko ari iyanjye, hanyuma ntinkwire ngenda nzamura negereza nkurura, kuko ntundenganye ntabwo nzi ko ari uwanjye. Ikindi kiranga impumyi nubwo impumyi itabona, ariko ntabwo igihusha umunwa hiri. Ntabwo yafata ibiryo ngo ishyire mu zuru, izi ko ibiryo bijya mu kanwa, ariko nubwo itabireba izi aho bijya. Wibutse ko umugenzi mu rugendo maze guhuma niyo akoze icyaha ntabwo abwira Imana ngo banza unyeze ko nakoze icyaha, ahubwo abwira Imana ngo banza umpe igitangaza ukinkorere mbere yuko ubanza kunyeza. Iyo umuntu ahumutse aracumura akaza abwira Imana ngo Mana nagucumuyeho unyeze. Iyo umuntu amaze guhuma ntabwo asaba Imana imbabazi, asenga asaba ibitangaza. Kandi nkibutse ibitangaza cya mbere Imana ikora n'umuntu umeze gutya wamaze kuvuga ngo mbabarira mu mbabazi z'Imana n'igitangaza cy'Imana kiri. Kuko na Dawidi amaze gusambana yicisha buri inkota, igitabo cya kabiri cya Samweli 12 maze kumwicisha inkota, birigaragaza ko Natani yavuze ngo Dawidi Imana irakwica wakoze ikosa, wicisha buri inkota ucyura umugore we, kandi Imana yaguhaye igihugu iguhagora bakubyinira, yukibagaya yari kuguha n'abandi, none kubw'icyo wakoze icyo Imana igukuye ku ngoma. Ngo nuko Dawidi amenya ko Imana ivuganye nawe, yambura umwenda w'ubwami, yambura abantu w'abanyamasengesho, aravuga ngo nubwo nakoze icyaha iyi Imana nzaho umuntu ayihanira.
ajya mu cyumba cya mbere arihanabwira Imana ngo Mana, mu biganza byawe niho nje kugwa, niho nshyize ubugingo bwanjye, unyice unyihambire. Ngo nuko Imana iravuga ngo mwana wanjye Dawidi, ntabwo iwanjye bahagwa, barahakirira. Arangije yumva imbabazi ahawe ntabwo zivuye ku mutima w'Imana, yumva icyaha ku mutima yakoze kiracyamukomangaho. Iyo umuntu akoze icyaha agasaba imbabazi, imbabazi zimaze kumugeraho, hanyuma yumva umutima uri nk'amahoro ubohotse. Iyo umutima utari nk'amahoro wakoze icyaha, aba nta mbabazi. Ajya mu cyumba cya kabiri abwira Imana ngo Mana, kankwibwire neza. Asoma Zaburi 51, aravuga umurongo wa 7, aravuga ngo nkubwire, njyewe Dawidi navukiye mu byaha, mbikambakambiramo, nonka amashereka y'ibyaha. Aravuga ngo mu byaha niwo mama yambyariye. Aravuga ngo unyejeshe ezobu, ndera nsa n'urubura. Wunga igufa ry'umunezero wanjye ryavunitse. Ngo Imana yumvishe ari gusaba imbabazi, imera nk'ari kuyikirigita. Imana kandi yavuze ko iraza kumwica. Unyumvira Imana na Dawidi rero. Ngo nuko iramubwira ngo ahubwo hitamo inzara cyangwa inkota cyangwa mugiga icyo nkwicisha, kuko ndakwica byo wakoze ikosa. Biraba ngo nuko Dawidi ajya mu cyumba cya gatatu abwira Imana ngo noneho icyaha nakoze kivane ku gihugu cya Isiraheli, gikure ku rugo rwanjye, ninjye waguhemukiye. None icyitonderwa, zana imyunzani 2 ireshya, imyunzani ireshya 2, ushyiraho icyaha nakoze n'imbabazi ugira. Icyaha nakoze nikiremera kikarusha uburemere imbabazi ugira ku munzani, undimbure. Ariko imbabazi ugira niziremera ku munzani, zigasumbya icyaha nakoze uburemere, Uwiteka kumbabarira. Kubera ko Imana ari inyembabazi, ibonye ko Dawidi nta kindi ashaka, ntashaka ama-etaje, ntashaka amafaranga, kuko ibyo biri mu mbabazi z'Imana. Nyuma y'imbabazi n'ahandi rubanza y'Imana ibabariye umuntu, imuha n'ibyo ishaka. Imana ihita ivuga ngo Dawidi ntugipfuye. Natani ikabwira Dawidi mu bice 12 umurongo wa 13, iramubwira ngo umva Dawidi we, Imana iravuze ngo wari bupfe ariko ntugipfuye. Ntugipfuye ariko wari bupfe ntugipfuye. Arokowe n'iki? Ni imbabazi. Iyo umuntu akoze icyaha ari impumyi, atabona ari impumyi, ntabwo amenya gusaba imbabazi, asaba ibitangaza. Iyo umuntu aguye mu cyaha, hanyuma aho umutaza hari kujya hariho, iyo umuntu akiguyemo abanza gusaba Imana imbabazi. Haleluya. Noneho birivuze iki rero? Irahageze iyi mpumyi imenya ko ari Yesu utambutse, irataka cyane ati Yesu mwene Dawidi mbabarira. Baramucyaha baticeceka, n'abahageze mbere ntibaramubona, n'abatariweho batari impumyi, babandi bazwi naha, babandi badafite inenge ntibaramubona. Kandi cyaraziraga kugira ngo iyi mpumyi cyangwa se muri Isiraheli mwakira gihugu, kugira ngo uba ufite inenge ujye gukora kuri Yesu. Irafite bodyguard, irafite abigishwa, afite bodyguard eshatu, abana b'inkuba bo bitaga Yakobo ndetse na Petero na Yohana. Ntibyaye byose kugira ngo ugere kuri Yesu. Ngo nuko barayicecekesha ati ceceka, irushaho gutaka. Gufite inkuru nziza mu rugamba urwana, mu bigerezo runaka, amajwi aguca intege ntuzayiha agaciro, ahubwo uzakomeze uhanga amaso ku Mana, kuko nta kintu umwanzi ashaka ni ugucecekesha, gutesha inzira igitangaza kigutambuka. Baracecekesha, arataka ati ntabwo ntaka, ndashaka kubabarirwa Yesu mwene Dawidi mbabarira. Yesu nawe ni igitangaza. Haleluya. Yesu akora bucece. Yesu aritegereza ibintu bitatu. Cya mbere, yarebye abantu bari gucecekesha impumyi, nta wifitiye imbabazi, kandi Yesu aje kubabarira abari abanyabyaha, kandi akeneye kubabarirwa uyu muntu. Yesu aje kubohora abari baboshye, uyu muntu aracyaboshye. Icya kabiri, areba ishyaka uyu muhungu afite uwo mutima. Uyu mwana bacecekesha ntaceceke, urabona atarengana. Icya gatatu, ahita abona neza uyu muntu icyo agambiriye n'iminsi amaze mu kigeragezo. Arahagarara Yesu, arababwira ngo nimugende umuhamagaraze bamunzanire. Babandi bamucecekeshaga baraza bamukoraho, baravuga ngo Baritolomayo, humura witinya, umwigisha araguhamagara. Haleluya. Barangije baramuhagurutsa,
bakimuhagurutsa ngo atacya gikote yari yambaye agisiga hasi, asanga Yesu nta gikote yambaye. Bishatse kuvuga iki rero? Iteka ryose guhura na Yesu hari imenyetso bigaragara ko mwahuye, kuko uko wagiye ntabwo ari kutaha, nuko mwahuye siko ugaruka, hari impinduka iba. Yesu ashimwe. Niyo nta mahoro umuntu yari afite, amahoro araboneka. Niyo nta byishimo arabigira, niyo nta byiringiro arabigira. Rero nkibaza ni gute umuntu atubwira ngo abana na Yesu hanyuma ahora arakaye nta byishimo agira? Ariko ntabwo mbizi, ndacyakora ubushakashatsi. Noneho Yesu ahita iyi mpumyi ihaga ruhande ya Yesu, niko biri yavuze. Yesu aramwitegereza aramubwira ngo urashaka ko nkugirira nte? Natinye. Uzi ko Yesu atahumura impumyi atayibajije? Kuki Yesu abanje kuyibaza se? Ko iyi mpumyi ihumye, ko ibizi ko iri gusaba, ko abizi ko iri gusaba, ko ateha amafaranga iyi mpumyi iri gushaka, akabanza kubaza ngo mbese urashaka ko nkugirira nte? Bishatse kuvuga iki? Ntabwo Yesu akora ahubutse. Yesu azi ikibanza. Haleluya. Yesu azi ikibanza muri uyu mugoroba kurusha twebwe icyo dushaka, kuko ntabwo akora ahubutse ataguha ibitakwiye. Icya mbere, arabizi neza ko atavuze atakubajije icyo ushaka. Yumve neza ko icyo ushaka ari cyo naje gukora, ntabwo yakiguha mutaza kubisikanya. Utabushaka amafaranga yashaka kuguhumura. Reka ngo tubwire Yesu, tumuhenda hituza kumwinginga atwemerera akora icy'ingenzi, nicyo gikenewe. Yesu akora icy'ingenzi mama, nicyo gikenewe. Kuko utamwaka amafaranga kandi muri gahunda afite ari kugira ngo agusimbuse indwara z'ibyorezo. Utamwaka imyenda kandi muri gahunda afite ari kukurinda. Utabwire ati Yesu rero aho ntuye hanyimure untuza ahandi hagutse, kandi Yesu gahunda afite ari kukurindira ubugingo umwanzi abusatiri. Yesu akora icy'ingenzi. Birivuga iki rero? Iyi mpumyi iramubwira ngo Yesu mwigisha mbabarira, ndashaka guhumuka. Kuki Yesu agiye guhumura iyi mpumyi ayibajije? Ko ateyeho amafaranga. Uzi impamvu? Yesu ibyo akoze arabizi. Icyitonderwa, aramutse ayihaye amafaranga ntabwo yayarya, abandi bayarya uko ntiyareba. Kuki Yesu atamuhaye imyenda yo kwambara? Uzi impamvu? Aramutse amuhaye imyenda yo kwambara abandi bayambara uko ntabwo ayirebe yariyo. Kuki Yesu atamuhaye inzu amuvane ku muhanda? Icyitonde, n'ubundi ntaba hanze. Aramutse amuhaye inzu ntiyayiraramo, abareba bayibamo. Hari ikosa Yesu atakora, atazanakora. Ntabwo azigera akora ibitangaza impumyi atabanje kuzihumura. Ku mpamvu imwe, kuko ntabwo bamenye ibyo Yesu yakoze byari byo. Uhumure. Kandi akora ibikenewe kurusha ibyo twebwe dushaka. Birivuga ngo iki rero? Ngo Yesu aramubaza ati, aramubwira ngo impumyi ati mwigisha mbabarira, nkeneye guhumuka. Yesu aravuga ngo igendere, kwizera kwawe kuragukijije. Uwo mwanya kurikira umwami Yesu ahumutse. Kuko nta hari ikintu Yesu atakora. Yesu ntago yakora ikosa ngo aduhe ibyo dushaka kandi duhumye, arabanza akaduhumura. Kandi mwibutse ko Yesu inyungu adufitemo siza guhumura amaso ayanga turebesha. Yesu ahumura amaso y'umwuka y'imbere niyamufitiye akamaro. Impamvu ni iyi, kugira ngo umwanzi atatwoshya tugatakaza inzira mu rugendo turangamiye iby'inahangaha. Iyo duhumuye y'umwuka tugenda tumureba, tumubona, tumuzi, tugacaho tugenda tureba tuzi aho turi kujya. Iyo ari ay'umubiri gutya mu mwuka ubuna bahumye, none agakurikira ibigaragara ariko umwuka yamaze guta inzira. Icyo nkundi Yesu rero, Yesu ahumura amaso y'umwuka. Imana ihimbaza. Yesu ahumura amaso y'umwuka. Sinawe gusa yahumuye Yosuwa. Yarwanye urugamba, Yosuwa ararurwana ari Yeriko.
mu kintu cyamuhangikije ni Yeriko. Yosuwa aramugoye, Yeriko iramugora, ararwana, ari ishitimu mu kibaya ararwana biranga. Arangije Yosuwa abonye byanze ngo azamuka umusozi, ngo ariko Imana imukora ku maso, ngo imukoze ku maso abona umugabo umanuka n'inkota mu kiganza. Amen. Yosuwa atari ko se wa mugabo we, ko ntakuzi mu rugamba, ko ntakuzi mu ntambara maze iminsi ndwana, ko ntakuzi mu bandwanyije, ko ntakuzi mu bo twarwanye, ubundi nkubaza uruwaye, uri mu babisha bacu cyangwa uri mu bacu? Mbwira nonaha. Yosuwa arahumuka kugira ngo amenye uwo bahuye uwo ari we. Ni Imana imuhumura amaso. Undi aravuga ngo ntabwo ndi umwanzi, ahubwo nje nonaha ngaha kubera ingabo z'Uwiteka Imana umugaba. Icyitonderwa, ntabwo Imana yakohereza umugaba ku mpumyi, yohereza umugaba ku muntu uhumutse. Kuyihe mpamvu? Kugira ngo urugamba yarwananaga nawe barwirwanirire. Ndashimira Imana igiza n'ubutabazi mu rugamba rw'umuntu umaze guhumuka ikarwirwanira. Mu rugendo tugendamo, mu nzira ducamo, mu rugamba dufite, dukeneye kimwe gusa: guhumuka. Kuko niduhumuka tuzahangana n'imbaraga zira muri eshatu. Iya mbere, tuzahangana n'imbaraga z'iyi si, kuko iyi si iriho ubwenge bwinshi, iyi si iriho uburiganya bwinshi, iyi si umwanzi ari kwikoroho cyane. Iyi si niduhumuka tuzahangana n'amayeri yaho ariho. Impamvu ya mbere, umuntu aracomoka hirya hariya ati ngewe burya nzi gukora umutobe, kandi ni umutobe ucurika inzoka y'abarokore, kandi uzi ko utanywa inzoga, ugasanga uwo mutobe urimo inzoga. Nuhumuka uzamenya ibyo urya ibyo ari byo, umenye n'ibyo unywa ibyo ari byo. Nuhumuka uzamenya aho ugenda hariho, umenye n'aho uba hariho. Birabaje, biragoye kuba muri karitsiye utazi amakuru yaho. Birabaje, biragoye kubyara abana gatatu udafite amakuru y'abana wabyaye. Biragoye, birabaje kugira ngo usengere ahantu mu itorero utazi amakuru yaryo. Ariko iyo uhumutse umenya amakuru. Izina ry'Imana nirishimwe nahabwe icyubahiro. Iyo uhumutse umenya iki? Amakuru. Umva kuntu Yosuwa yabwiwe, yaravuze ngo nje none aha ngaha kubera ingabo z'Uwiteka Imana umugaba. Aravuga ngo urugamba si urwawe, tuza ndukurwanirire. Ndarurwana rero. Yosuwa ati none ngewe ntegetswe iki? Umugaba abwira Yosuwa ati Yosuwa weha ntujye kurwana, warwanye ntaraza. Ntusakuze, wasakuje ntaraza. Icyo ukora ni kimwe: kwetura inkweto zo mu birenge byawe, urugamba ndwirwanire. Yosuwa ahabwa amakuru y'urugamba kuko amaze guhumuka. Kuko nkwibutse neza ko igitsindiye, ariko ntabwo ari amateka y'intambara nyinshi warwanye. Igitsindiye ariko ntabwo ari imbaraga z'ibyo yakoze ahashize, ni amakuru agutambutse Yeriko. Uru rugendo turi kugendamo, iyo ufite amakuru yarwo ugereye amahoro. Iyo nta makuru ufite ntabwo ubasha kugera iyo ujya. Imana idukore ku maso, iduhumure, tubashe kumenya amakuru yaho turi kugana mu izina rya Yesu. Haleluya. Aha, hanyuma rero icya kabiri, ni izihe nyungu z'umuntu umaze guhumuka? Inyungu ya mbere, iyo umuntu umaze guhumuka abwirwa amabanga y'Imana. Mu kubwirwa amabanga y'Imana, Imana imubwira, ntabwo Imana ijya ibwira umuntu amabanga ari impumyi, kuko ntibasha kugira gute kuyaha agaciro. Imana ibwira umuntu amabanga ari inkoramutima yayo, ariko agize gute ahumutse. Kuki yamubwiye ikamubwira amabanga, ikamuha amakuru akayagendana? Kubera iki? Ni ukugira ngo inzira anyuramo ayigendemo afite ubwenge ndetse ari maso. Niyo mpamvu Yesu yabwiye abigishwa be, intumwa 70 yayohereje, Luka ibice 13, yaravuze ngo nderematumye mu isi mumeze nk'abana b'intama hagati y'amasegaryana. Kuki Yesu ababwiye ngo ni hagati y'amasegaryana akabaha amakuru? Nuko azi ko badahumye bari maso. Yaravuze ngo mugende muri maso kandi mufite iki? Ubwenge. Kuyihe mpamvu? Nuko inzira bari gucamo aho baca ari amasegari. Iyo umuntu amaze guhumuka abwirwa amakuru, akagenda afite amakuru,
y'urugendo uko hagenda aba hazi neza amakuru yaho. Ariko iyo ari impumyi nta makuru abona, kuko urwo rugendo rurimo ibigoye byinshi. Imana iduhumure, dukore ku maso tubashe kumenya ibiri mu nzira turi gucamo. Haleluya. Icya kabiri, ni iyihe nyungu iba ku muntu umaze guhumuka? Icya mbere, abwirwa amakuru. Icya kabiri, umuntu umaze guhumuka wahumutse ashyirwaho ikimenyetso cyayo. Imana imushyira ikimenyetso cyayo akakigendana. Niko yavuze Yesu muri Yohana ibice 10:27, yaravuze ngo intama zanjye ndazizi, nazo kandi ziranzi, zumva n'ijwi ryanjye, nta muntu n'umwe uzazinkura mu gipfunsi. Mu yandi magambo, uyu muntu umaze guhumuka ashyirwaho ikimenyetso n'Uwiteka, bivuze ngo iki ni ikimenyetso mushyizeho cy'itandukaniro ry'abandi ndetse n'abantu. Uzamure wese mu rugendo amenye ko uyu muntu n'Imana imurebeye mu bandi ibona ikimenyetso cyayo. Siko bose kibajyaho, kijya kwa humutse. Haleluya. Kijya kuri bake, iki kimenyetso kijya kuri bake. Muribuka muri Yosuwa 2 ko abahungu babiri Yosuwa yatumye gutata i Yeriko, aro bashyize ikimenyetso kwa Rahabu, bakagendana ikimenyetso, bagera kwa Rahabu. Rahabu ati, mwa bagabo mwe ko nabarebye, nubwo nge ndi indaya nkabitegereza, ariko nkabona Imana ibarimo. Unyumvire nawe, nkabona Imana ibarimo, nkamenya amateka y'Imana yanyu yakoze rundi hashize, iyabavanye muri Egiputa, none kibahaye Yeriko, ko nta muntu bimpanuriye, ko ntawe binyongoreye, ahubwo ikimenyetso cy'Imana yanyu kibariho, kise kibagaragaza. Iyo umuntu ahumutse atumwe mu murimo, ari mu rugendo, ari mu nzira, afite ikimenyetso cy'Uwiteka kimutandukanya n'abandi. N'umwanzi yamurebye amenye umuntu uwo ari we. Imana iduhumure, iduhe ikimenyetso. Icya gatatu, umuntu uhumutse, wahumutse utakiri impumyi, hashyirwaho uburinzi. Uburinzi ni Imana. Uburinzi bw'Imana uba muriho, abarinzwe n'imbaraga z'Imana zitagaragara, abameze mu bandi nk'abandi, ariko imbaraga zimuriho zitabasha kugaragara. Niko yavuze Zaburi 32:20. Yavuze, mureke Uwiteka Imana abamba amahema akagota abamwubaha bose. Kuki abagota? Nuko bamwubaha. Noneho abagotesha imbaraga zitagaragara. Uyu muntu rero yumurwanyije, imbaraga zimurinze zikurwanya atagukozeho. Niyo mpamvu urugamba rw'abarokore batawe barurwana, ahubwo Imana ibarindije imbaraga zayo nizo zibarwaniraho bicariye. Imana ihimbazwe. Icya nyuma, uyu muntu umaze guhumuka bigenda bite? Imana ihita imuha ubutware. Amen. Imana ihita imuha ubutware, ijambo ryose avuze Imana irerekeza, umwuka ararisunika. Muribuka Yosuwa amaze gusenya Yeriko ibice 6:26, yaravuze ngo umuntu uzaza kubaka Yeriko ntitaye kuba ari we, ntitaye ku cyo ari cyo, agashyira inkingi ku marembo, azafusha umwana w'imfura. Najya gushyira ku rufatiro, azafusha umuhererezi. Ibintu avuze Yosuwa, Imana itwitero kashi, Yosuwa aritahira. Byaje gusoza ku ngoma ya Ahabu. Hiyeru i Beteli aje kubaka Yeriko, afusha abana bapfira icyarimwe. Iyo umuntu amaze guhumuka ari mu butware bw'Imana, Imana imushyiraho ubutware, imuha ubutware. Ijambo ryose avuze Imana irishyigikira, abasha gutegeka, kuko impamvu ategeka aba ari konegite n'ubwami bw'Imana. Tubwire Imana ngo duhumure. Imana ibahumurisha mu izina rya Yesu. Kadusenga tubwire Imana ngo turifuza guhumuka muri umugoroba. Nta kindi cyifuzo kiruta ibindi ni uguhumuka. Imana iduhumure, iguhumure, igukore ku maso, igukore ku maso. Kuko nkwibutse neza yuko iyo umuntu abashije guhumuka ntabwo atinya ibiza byose, ariko iyo ari impumyi aratinya. Muribuka Gehazi na Elisa ibice 6, igitabo cya 2 cy'Abami, ngo baricaye, ngo Elisa ahantu yicaye, ngo umwami ngo uzisire agakoresha inama. Elisa ahantu hari Imana ikamuha amakuru yo mu nama z'abanzi. Elisa yibereye iwe. Iyo umuntu ahumutse amenya amakuru.
ngo nuko umunsi umwe baricara ati ninde muntu utuvamo ko twe dukora inama tungana dutya, ninde tuvamo akajya gutangaza ibyo twakuyemo. Umwe muri bo aravuga ngo nta muntu ujya gutanga amakuru, ahubwo icyitonderwa igihugu dutera ntabwo giterwa, abo turwanya ntibarwanywa. Impamvu ni imwe, hari umuntu uriyo bita Elisa kuko afite amaso, nibi turimo ari kubibona. Kambibutse ko uyu muntu ahumutse, Imana imukinguriye ikirere, arareba inama zose ziba, Imana zimushyiramo akamenya amakuru yazo. Amen. Nibi turimo ari kubireba, umwami ateso umuntu atahaye, ariko ataha idotani ngo baragenda bagota urugo rwa Elisa, bagotesha amagare, amafarashi n'ingabo nyinshi, birahagota. Ngo mu gitondo umukozi wo mu rugo Gihazi abyutse, ngo arebye haruguru abona amagare n'amafarashi n'ingabo nyinshi, iburyo abona bagoswe, imbere n'inyuma abona bagoswe. Ashyira induru kumwe ati databuja, databuja, biracitse. Iyo umuntu ari impumyi arangwa na byacitse, aba ari ibihuha. Teka ryose amenya amakuru atavuye ku Mana, agenda atoragura ahantu, agenda aremangatanya utuntu hirya no hino ku nkoranyamaga, ati numvishe ngo runaka, numvishe. Nibyo nibyacitse gusa, nibyacitse kuko ntumurenganye, saa y'umwuka muhaye aya makuru yakuye hehe? Ni nayisi. Iravuga ngo noneho ngo nuko Elisa aramuseka cyane, aravuga ngo yo, Imana iguhumuye amaso. Umva kakana, Imana iguhumuye amaso mama, banyamasengesho, Imana ibahumuye amaso, iduhumuye amaso, mukamenya ingabo ziturinze, ntabwo mwatinyi barwanya. Abwira Imana ngo Mana humuriye umwana amaso, amenye ingabo ziturinze uko zimeze nuko zingana, ziruta ibiturwanya ibidutera. Ngo nuko Imana yumvira Elisa ihumura Gihazi amaso, aribaho gato. Reka nkubwire, Imana ikumpumurira amaso umenye ingabo zikurinze, apana kumenya ibigutera n'ibikurwanya. Ibyo ntibikureba, ahubwo wemenye izikurinze. Ngo arangije ngo abona noneho bo bari bagoswe n'amagare n'amafarashi n'ingabo nyinshi iyatuze. Ngo ariko abona hagati y'amagare n'amafarashi, hagati yabo amagare araha, abahigwa baraha, abona hagati yabo gutya hari nk'amagare n'amafarashi, ariko byo ni iby'umuriro bibarinze. Ngo arangije abwira shebuja ati bose twiryamire, nubwo duhigwa n'abantu benshi n'amagare, ariko turinzwe n'umuriro. Ntabwo umuriro ufatwa, umuriro nturogwa, umuriro ntusonza, nta hembe ryafata umuriro, yewe nta n'inkuba ikubita umuriro, n'impamo ya Mungu da. Ni ukuri kose nta n'umuntu uroga umurongo butamike, ubwo turinzwe n'umuriro rwose, nta n'isasu ryarasa umuriro. Twiryamire kuko imbaraga z'Imana ziturinze zirahari. Nahabwe icyubahiro. Imana iduhumure tubashe kumenya iziturinze kurusha ibiturwanya. Kandi mwibutse neza ko mwihanga amaso ibarwanya, muhanga amaso zibarinze. Muzibona mute? Nukwibuka iby'Imana yakoze ejo bundi hatambutse. Ubundi Imana indinde ubushize daimoni yari yakijijwe, indinde ubushize daimoni yakiraga kiza, indinde ubushize ibindwanya bye ntibyari bihari. Imana ikurindira kwa muganga ukabyara, abarozi bari bihari. Imana ikubakira urugo, abarozi bari bafasha agakiza. None se Imana iha umwana ishuri akiga akabona diplome ugira ngo daimoni yari yakijijwe? Yari ahari. Imbaraga zakoze ibyo ngibyo ziracyahari, ntaho zagiye. Humuka urebe ibyo Imana yakoze, urebe ingabo zikurinze, urebe ikurwanya, uvana amaso ku barozi. Tugiye gusenga isengesho umugoroba, ntusenge ngo Mana ngabarozi, ngo Mana nginzara. Wihanga amaso ibikurwanya, hanga amaso imbaraga zikurinze. Iby'Imana yakoze n'imbaraga z'Imana ziri. Ngo nuko ijambo ryamwe ngo nuko Elisa abwira Imana ngo none izi ngabo zihuma amaso zize nanjye nziyobore. Ngo Imana izihuma amaso ziraza kwa Elisa ati mwatiyobora ko twayobye, murajya he? Kwa Elisa w'idotani. Mumushakira iki ko mwayobye cyane? Muramushakira iki? Bati rero uriya mugabo sinzi uko ateye, abana n'Imana,
ahora areba, dutegura inama yatubonye, ajyana fotokopi y'inama akayibwira umwami, none tuje kumufata tumujyane, tumugiriye ducyana gutya, uwo bashaka nibo babwira. Elisa ati yo mwayobye, cyokoze disingira agatima keza, reka mbayobora ahantu umuntu agize gute atuye. Elisa bajya imbere ayobora ingabo z'i Siriya atari n'inkeragutabara, arabayobora arabajyana, abageze ibwami neza, ahabagejeje abwira Imana ati noneho zihumura amaso, naziyoboye n'abayafande wazo, nayoboye ingabo n'impamo ya Mungu z'igihugu ntavukamo, none zihumura amaso zimenye aho zigeze. Zihumutse yisanga Elisa bahagaze uruhande, n'umwami bashakaga cyagiye bahagaze uruhande, zirikanga. Umwami atereka mbice. Elisa ati hoya, abantu ufashe mu ntoki utagiye ku rugamba ntubice, batekere barye banywe batahe, bavuga ibyo babonye. Iteka ryose umuntu amaze guhumuka, iyo umuntu amaze guhumuka abera abandi igisubizo. Imana ishimwe. Iyo umuntu ahumutse abera abandi iki? Igisubizo. Ntababera ibibazo, abera abandi igisubizo. Ngo barataha na bugingo n'ubu baracyatinya Imana muri Isiraheli. Ni iki dukeneye rero? Dukeneye guhumuka. Amen. Kuko iyo umuntu ahumye arwanya abandi, iyo umuntu ahumutse ntago abarwanya. Kuko na Sawuli akihumye yarwanyaga abasengaga, ngo ariko ari mu nzira ajya i Damasiko, ngo marayika Yesu aramwiyereka, ngo ahita umucyo uramutungura, yikubita hasi. Icyitonderwa yikubita hasi, niwe n'ifarashi ye, abandi abarinzi bari kumwe na Sawuli bose basigaye bahagaze. Yumva ijwi rivuga ngo Sawuli, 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 karame urandenganyiriza iki? Undi ati urinde ndenganya, none untegetse iki niba uri Kristo? Ati jya kwa Yuda, icyo ngutegeye kugikore. Baramuranda atabona, ajya kwa Yuda amara iminsi 3, atabona, atarya, atanywa, atanareba. Imana isanga Ananiya umutambyi, mwigishwa Ananiya. Yesu ati genda ujya mu nzira igororotse, ujya kwa Yuda, nitoranije umukozi wanjye umurambikaho ibiganza ahumuke. Ananiya ati buretse, niko bavuga ibyakozwe ibice 9. Ananiya ati buretse, uyu muntu uramuzi? Ni Sawuli, umwe wica abasenga ubarenganya. Impamvu nuko agihumye, n'ubu yaje n'ahangaha afite inzandiko aje kuturenganya. Yesu ati namuhinduye, nitoranije umukozi namuhinduye, ntabwo agifite wa mwuka w'urugomo hari kera agihumye. Iteka ryose umuntu yahumye arenganya bari maso. Amarabyumvise, iyo ahumye arenganya bari maso. Ngo Yuda Ananiya aragenda, Yesu aravuga ngo kandi sinibyo gusa, nibyo aje maze abirenganyirizwamo. Ngo arangije ajya mu nzira igororotse ajya kwa Yuda, murongo wa 11 haravuga ngo nuko Ananiya aragenda ajya mu cyumba Sawuli aryamyemo, ngo amurambikaho ibiganza, aravuga ngo Sawuli mwene data, umwami Yesu wakubonekeye mu nzira uzi Damasiko, umucyo wagutunguye akakuzana hano, arantumye ngo urambikeho ibiganza nkubwire ngo humuka, numara guhumuka wuzuzwe umwuka wera. Iyo umuntu amaze guhumuka aruzuzwa, iyo umuntu amaze guhumuka arakira. Hari ibyo abona, hari ibintu utabona utahumutse. Yesu afite gahunda imwe, kubanza kuduhumura, akaguha umaze guhumuka. Kuko aguha udahumutse ntiwabika ibyo uhawe, abahumutse babitwara. Ariko umaze guhumuka ubasha kubika ibyo uhawe. Humuka wuzuzwe umwuka wera na Yesu, hanyuma aduhe tumaze guhumuka. Dusenge duhagaze. Yesu aduhe tumaze kugira gute? Guhumuka. Reka babwire, hari ibintu turi kwitiranya, tugafata umuco tugafata amarangamutima tukayita ubuhanuzi. Yesu hari ikosa atakora, nta gahunda afite yo kugira ngo yubakire ashyingire umuhungu n'umukobwa ari impumyi batabona. Yesu agomba gukora igitangaza kivuye umucyo kandi cy'abantu bari maso. Urugo Yesu yubatse rw'abantu bahumutse, yamaze guhumura, ntago demona rwinjiramo, nta yandi manyanga, nta macericeri, nta impamvu ubone hirya no hino harimo utuntu impande n'impande, nuko umwuka w'ubuhumyi winjiyemo, umwanzi agasesera ntibabona ahantu yinjiriye. Yesu abanza duhumure. Sakazi naguhumura urakora akazi, sa amafaranga naguhumura urayatunga.
si umugore naguhumura urakora ubukwe. Kuko nkwibutse neza yuko, reka mbibutse akantu gakomeye, mbibutse neza ko iyi Kigali turimo izaturwamo n'abantu bahumutse apana impumyi. Bareba abantu bahumutse bacanye ku maso. Urugero, umuntu uri Rusizi ari gusenga Imana nkujyanye Kigali. Uri i Butare nkujyanye he? Uri ku Gikongoro nkujyanye he? Uri hirya za Bugesera mwana nkujyanye he? Intara yose Imana iri kwizana hehe? I Kigali. Kandi n'abari i Kigali byabacanze ngo turaba hehe. None abantu benshi bakoze ikosa batunga ibyombwa by'ubutaka bw'i Kigali batanahumutse ngo Yesu abahumure. Bivuze ngo bazabisikana n'abaje babona abandi basohoka ari impumyi. Baze gutura hehe? Abandi bavuye. Kuko abantu bose bafite nyiraho. Yesu aduhumure. Dusengere isengesho. Tubwire ati Yesu dukeneye guhumuka. Mwami Yesu, tumenye neza ko uhumura ubishaka. Tumenye neza kandi ko uhumura umuntu maze kumubaza mbese nkugirire nte. Natwe uyu mwanya ijambo rye riratwongoreye, ritubwiye ko dukeneye guhumurwa nawe. Humura aba babyeyi, humura abakobwa n'abasore ndetse n'abagabo bari aha nanjye ndimo. Dukore ku maso duhumura, ukore ku mboni z'ijisho, utuvane nk'ibirorirori, turebe neza tudahumirije, tubashe gusingira ibyo tudafite, tubashe kubona ibyo tutari dufite, tubashe kureba tutabashaga kureba, tubashe kumva ibyo tutumvaga. Imana ihimbazwe. Duhumure mwami, izina ry'Imana rishimwe kandi rihabwe icyubahiro. Tugisengera isengesho turakwingenze, twemerere uduhumurire abantu bawe bagendere mu kuri. Niko ijambo ryavuze ngo igihe kiraje kandi kirasohoye ubwo abasenga Imana Data bayisenge mu kuri ndetse no mu mwuka. Imana ni umwuka. Niyo mpamvu ntabwo twamenya Imana duhumye, twamenya duhumutse. Turasenze mwami, tugize icyifuzo cyiza, turifuza ko duhumura. Duhumurira abacu, udukore ku maso, utwumvishe ijwi ryawe, twumve ihumure rive mu biganza byawe. Imitima yacu inezerwe, kora ku Imana kuganze kandi kugaragare. Urakoze mwami. Ukiduhumura rero tugusabye imbaraga zo kugenda muri uru rugendo. Uduhe imbaraga tugendane nawe. Kandi mukunzi mwiza, umurimo tugabije uri imbere aha ngaha uwuduheremo imbaraga. Tugiye kugera aho umuntu ashobora guhagarara wenyine nta wundi muntu abwira ngo amwumve, ashobora gusenga wenyine nta wundi bari gusengana, ashobora kwicara wenyine nta wundi bicaranye. Mwami, turasenze uyu munota n'amasaha kugira ngo uduhe imbaraga tubashisha kugendera mu rugendo. Tubaho wifuza ko tuba, tugende wifuza ko tugenda, kandi imbaraga z'Imana ziganze muri twebwe. Urakoze, turagushimiye, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Hanyuma ndifuza gusengera abantu babiri, kuko umwuka wera w'Imana hari ikintu anyongoreye, kandi reka ngikore. Tugiye gusenga, ngiye gusengera uriya muntu uhetse umwana. Igira hino, reka dusengera abarwayi kuko natinze. Reka dusengera abarwayi. Reka dusenge. Ijambo ryaravuze ngo tugufite ntago twifuza undi murengezi, kuko uri umutabazi w'ubugingo ndetse n'ubuhungiro bwacu. Turasenze uyu mwanya kugira ngo ubugingo bwacu bwo burokokeye imbere yawe, hanyuma imibiri nayo uyikize. Rambura ikiganza cy'iburyo dukoreho, ukore kw'iyi migongo, ukore kw'iyi mitwe, ukore kwa maguru, ukore ku ngingo zose. Umuntu wese aho arwaye umukirisha imbaraga zawe. Kandi mukunzi mwiza, n'uyu muntu urwaye iyi ndwara nawe umukize. Kandi n'uyu muntu urwaye mu buryo bw'umwuka nawe umukize, ubugingo bwe burokokere imbere yawe. Urakoze mwami, turagushimiye mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha.